Sereka ngusuhuze cyane busumbye ho dore kona nagusuhuje nkubwira ko dufite umutumirwa wa munsi cyangwa se cyo Twitter Star of the Day ni muri the play kuri BTM TV Blaze alongside my sister right here. It's quite Jacobin and DJ Colombo of course. Samalon karibu. Thanks a lot, bro. I represent all of that. Kabisa. Drip zavuye hehe amalona? Jenguira. Jenguira mfite imyenda myinshi kwanza mbere na mbere mu cyumba cyangwa. Imyenda myinshi, so inkweto nyinshi, narabonye byambara. Nowadays ntagenda nkareba aba young designers bakanyambika rimwe na rimwe. Uyu munsi nagize abita kwa Starboy. Starboy. I have a billion designers because me myself I'm a designer, so I don't need Tapisa. I design myself. I mean this is the green tint. The palazzo is a temporary, like this is so crazy, man. This is some superstar stuff. Byatangiye gute kuko how you talk bigaragaza izindi swags zitandukanye cyase drip zitandukanye n'iz'abandi bantu umuntu w'umuhanzi n'utari umuhanzi uko wenda njye nshobora kuza nkivuga n'uko na Malone ivuga hari kintu tubona kirimo cy'ubustar ku byaje gute. I'm not born with it. I learned, man. I think I learned because I grew up, the hip hop life, yeah. Life of hip hop, so now cause the interest in the music, the drip, the swag, everything. So I belong to hip hop. So the culture, nothing, just not Nakunze culture maybe. Uvuze ibyo ngo guhera kera nibuka nigeze gusoma comments za kuri YouTube ku ndirimbo yawe mbona umuntu umwe arakomentinze ntabwo nibuka izina rye ugiye ngo disi ngo guhera kera ngo yakundaga ngo kuririmba ngo ngo na nyine akoze igihangano cyiza kera wumvaga ibyo wumvaga uzageraho ubu ngubu niko bimeze cyangwa ntabwo biragera no mu cyakabiri mu kijambo. Ntacyo wari wakora muri iyi game. Ni hafi ya ntacyo, none siko naragenda muri private jet buri munsi, nshobora kuva muri taxi voiture nkava no mu modoka zisanzwe VVS life, jet life, ukomoje ku kintu cya private jet, ariko jyewe nashakaga kukubaza uza hano wakoresheje iyihe transport? Naje muri V6, ntabwo ari V8, naje imodoka ifite engine ya V6. Y'ubuhe bwoko? Jeep stuff, man. Jenji na muri brand BMW, nigga. Straight up. Malone. That's crazy. Nujya kumva wumve Malone yaje muri X6 ni BMW. Ahangaha Malone wenda ndahita njenza no ku muziki wawe wagize utya ukorana n'abagabo bitwa 1K Entertainment, ariko bisa nkaho nyine byari ubushyuhe cyane kuko byakubaho ngira ngo niyo vibe abantu babonye baranavuga bati ibintu ntabwo bishoboka. Umutipe wenda agiye ukuntu ari nkuzi narisanzwe nzi nyine songs zawe hanyuma amadancehall ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko ni iki kintu nyine ukugeza uno munsi nubwo wenda iryo tsinda utakiribamo, ni iki kintu kibikira kuri 1K Entertainment? Ntabwo ari kimwe, ni byinshi kuri level ki nashobora guhera kuri kimwe n'ikindi, like it's a lot. Ikintu nshimira ni uko nije murakoze, they taught me, man, barangishije kuri family nini irimo abantu bakuru benshi, so kanagizemo ndi umwana, so they taught me a lot, man. Muri 1K Entertainment indirimbo ya mbere wakoreyemo ni Byakubaho? No, ya mbere. Ya mbere. Hanyuma iragenda iba mega hits, yarengeje 1M, ndatekereza ariyo. No, ya mbi ntago. Ya mbi niyo yari ya mbere? Ya, ntago. Iriya sapesinga fi 700K. Because, nyine, it was new, YouTube, ndetse ntabwo yari this. Ntago vibe yayo yari global cyane, yari local vibe cyane, ku buryo ki nyine.
guhitinga ama millist and stuff ntabwo byari easy so yeah. I was talking iri yandirimbo byakubaho ukimara kubona ikunzwe ko wanjye akenshi nkunda kujya reality nkigira kuri channel yawe nkareba abafana cyangwa se abakunzi comments wabonaga abantu benshi babyishimiye kandi ugasanga benshi nta nubwo ari bo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ukimara kubibona wumvaga bimeze bite wiyumva gute that's what I expected. Yeah. I mean, not be expecting a girl. At first, I expected that. Because music, whiskey, and all those things go over my studio. Yari banga, busy, kari banga, ubjumba, kari banga. Yari trash, ubjumba, kari trash. So, abja kubaho, ibjo yine muri making, ndirimbo but from vision shiro. Jubganje, murugo sinzi nisho na mvi, shari kumuri studio, bam vision shiro ziringa na magana tan. No, because yari style nchasha. Everything was new, producing, getting out here, the challenge, Kuriwe Kubjuchi was like, yo, any vibe. So, Kuvamuris too, since day one, any jam, any bang, any vibe. Yeah, so. Abalon, are you in the studio? When you're not before Zeko, you're in the studio, you know, Kuvako, the hit, Tari hit, Yokozi, Umanda, Kuvako, the trash, Chasiko Ben, Hanvose, why you are Shugunya, Wuguti, Chichini Monacos, any Chimin Wound in Chatsis and Anajisora. Ariko survived Boguri Homer Studio, what to Ramogatoya, Swab of the studio, and Zufte Muri interview right about now, Arikofte Nizin, Dino of the studio, Changwa, but you could beat. Sure, mostly. Muris to amazing and amazing, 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 because that's my field. Niho nyine ndi mikino yange niho. All right, reka wenda tunigarukire n'amakenga bigutera kuba uyu munsi urumwe mu bantu bari bafite agaciro gakomeye muri 1K dore ko ariwe muntu wabashaga kuba akorana na Pius cyane nyine bigaragara neza ko zendaga kujya kungana kuko wakoraga ibikorwa byiza ariko se labels ziri gusenyuka. Imitsi zashize the main ngira ngo urabizi ni label imwe nayo yari ifite abanzi bakomeye se wowe nta makenga ufite ko 1K giye kuba igiye gusenyuka nkuko za the main ziri kugenda zisenyuka 1K ndabizi ko ifite power gusenyuka nibishaka izasenyuka ariko I think ko nabo atari abantu bakwifuza kubona ibintu byabo bifedinga no I mean abarinzi barari benshi hano hanze no ushobora kunanirwa gufidinga Malone ariko ushobora undi mu petit. So as long as they're giving us music, but you know, good strategy and these I mean, bakora ni imyaka yose. Label nta bintu bya danje, bro. Because at the end of the day, usanga muhuriye kuri YouTube muri kuri releasing. At the end of the day, indirimbo bivuze ngo nawe wisoranye indirimbo, you make a label. You know, because indirimbo igira representing us. So I think ko nta mirimo ya danje hari hagati aho ku buryo bavaga mu mirimo ba na babyabatetse ku bushake I'm a blessing. Umva ikintu uzitaho ku blessing abandi bantu mu mpano yawe ni igiki ubona nk'amalebo mu Rwanda ubona adakora ariko wowe ushobora kuvuga ngo iki ngiki cyo nzashaka ibiceri barakenye njyabanza bashonga ba lifestyle music is as a compliment ari nk'ikintu cya nyuma cyo gukora I'm alone. Money is management. If you have real money, that's everything. It's doable, man. You just have to show. You don't have to do so good for that. Uzatse kuvuga ko ari umugabo aza boss wa the main yavuze ko afite yazanye hafi miliyoni zijya muri 200 z'amadolari azikoresha iki
I'm a manager, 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 I
Amalon reka wenda tukiri hano twihuta n'umwanyu batugendanya ariko Amalon abantu bari kukubona uno munsi nta lebo ufite simikoranire yawe imeze gute wenda n'ama studios you paying your own money cyangwa se harimo ubundi bufasha budasanzwe yo Amalon ntabwo yahuze uko recording hano yahuze uko shooting ibyo ni ibintu bitoya kuri Amalon Amalon ni akeneye ibiruta just music biruta recording a song and releasing a song recording indirimbo producer na gukopa na director ka gukopa YouTube se gukopa kabisa yeah ukafata YouTube ukaba hesubiza so kabisa. That's not what I need man bini jenye ne ibiri much more bigger like bigger yeah ukugeza ubu nta management ni wowe I mean urona nkuko na ugenga Malone nkuko ntaburu ko nkora audio simbure nuko nkora video bivuze ngo hari uburyo icyamutekerezaho ari sobo I mean aba intinyi okay let's say that the Rwanda so ugasanga umuntu abakeneye kick kugira ngo agire energy zivuga ngo babe what's up you know so nishyize mu mwanya wo umuntu avuga ati ngize tequila nkwa nizo zonyine zimpava zihera imbaraga zo kukubwira ndi sobo ntabwo nabivaho ndagutinya kabisa Amalon niko bisanzwe cyangwa ku bakobwa n'ubundi uri sharp baganira uri shy Jacobi aragukunda cyane alright ariko Amalon ndari ko tumurekura kuko turi muri the play kandi is almost time ngira ngo Amalon amagambo make wabwira abakunzi bawe kugira ngo duhite tunasiga of course tequila bari vibinga n'iki banaje kuri YouTube yawe ngira ngo barayizi nyine kariya y'Amalon amen kintu cya mbere nkwara no kubashimira my people team Amalon everywhere yeah my partners directors my investors, my family, my team Amalon of Amalon Horse, man. Yeah. We're killing it, man. Let's keep the same pressure anytime, any day. You know, we on the rise to the top, man. Like, normal. I mean, as they know, like, normal. We're killing it anytime. I love you. All right. I got to share our notes to your team memory the play. Jacobin, shimira baba kunzi bawe baba ari hirya no hino. Ah, shimira abantu bose baba dukurikiye baduteze amaso n'amatwi byose baba biduhaye n'umwanya wabo bakaza gukurikira. Shimira na Amalon wemeye kuza kubana natwe mu kiganiro. Hanyuma the play nakagaruka ku munsi wo kwa kane. Kabisa. Reka nshimire ariko undi mugabo bita Mario Pro n'umwe mu bantu nabo bakoze ino game kuva kera. Respect to the brother nyine nawe ni umuntu wabikoze cyane. Yusubiye inyuma ugenda ubibona byinshi cyane. Reka rero nkubwire ngo ujye kureba indirimbo ya Amalon ahangaha kuri YouTube ndetse n'ahandi hose hatandukanye kuri platform akoresha zose ni Amalon. Ahangaha bitari gushimisha cyane no gukomeza gufasha umuziki nyarwanda. Yari Blaze Jacobin ndetse na DJ Colombe. The show was the play. Blazer.